Ngizwisise noma. Kunzi baradiyo Maria Rwanda kongiye kubaramutsa Yesu Kristo akuzwe. Aka ni ka kanya kahariwe kuvuga ku buzima bw'abatagatifu kizihimbaza buri munsi. None turi tariki ya 14 Mata turahimbaza mutagatifu Ridivina cyangwa Ridwina umubikira. Turahimbaza mutagatifu Magisimini wahowe Imana. Muri mwanya tugiye kurebera hamwe amateka ya mutagatifu Ridivina duhimbaza none. Muri kumwe na Padre Valence Twagiramungu. Divina yavutse ku babyeyi bakinnye cyane mu mwaka w'1380. Se Petero yari umurarizi ahitwa Shedam bugufi ya Rotterdam mu Holandi. Divina ntabwo yashoboye kujya mu ishuri ahanini kubera ubukene bw'iwabo, ahubwo yagemuriraga ibiryo basaza be ku ishuri saa sita, ndetse rimwe na rimwe yatindaga kubageraho kuko yabanzaga guca mu kiliziya ya paruwasi ye kuramutsa Bikira Mariya no kumwiyambaza dore ko yamukundaga cyane. Yujeje imyaka 15 yagize ibyago igihe yakinaga na bagenzi be, yaraguye avunika imbavu. Iyo mvune ayimarana igihe kirekire, nyuma ndetse abaganga bamuhakanira ko adashobora gukira. Uko iminsi yicumaga niko uwo mwana yarushagaho kumererwa nabi, bigera naho umubiri we wose ucika ibisebe. Kuva icyo gihe ababyeyi be Petero na Petronila n'inshuti ze zatangiye kujya zimukuranwaho kumurwaza kuko ububabare bwe bakomezaga kwiyongera n'ibyo bikomere bikomeza kwiyongera. Imyaka ine ya mbere y'ibyo byago byamugwiririye, Ridivina yagize akababaro kadasanzwe, atangira kubaza Imana avuga ati, "Mana umpoye iki?" Umunsi umwe umusaseridoti yaje kumugemurira Ukaristiya, aramuhumuriza aramubwira ati, "Hangane, itegereze Yezu kandi wifatanya na Yezu wababaye igihe yabiraga ibyuya by'amaraso muri wa Getsemani kwa Pilato kuri Karuvariyo ku musaraba." Kuva ubwo Ridivina yabonye amahoro y'umutima, yakira ubwo bubabare kugira ngo ahongerere ibyaha by'abanyabyaha badashaka guhinduka, ndetse n'abafite ububabare bukabije kugira ngo babuture Yezu ntibihebe. Yahise asaba ko bamuvana ku gitanda bakamuryamisha ku butaka bashobore koko gutanga impongano ze. Icyumba yari arwariyemo cyabaga cyuzuye abantu baturutse imihanda yose b'ibyiciro binyuranye, abato, abakuru, by'umwihariko abazahajwe n'indwara z'amoko menshi n'ibibazo binyuranye, baje kumugisha inama uko bagomba kwitwara. Yakundaga kubabwira ati, "Indwara murwaye, ibibazo by'insobe muhura nabyo bibugarije, ntibizigere na rimwe bituma mwibagirwa Yezu Kristu wanyuze inzira y'ububabare ngo aducungure. Ahubwo byose tubimuhereze abigire ibye, kandi bibere guhongerera ibyaha byacu n'iby'isi yose." Ababyeyi benshi bazanaga utwana turwaye bakaturambika ku buriri bwe tugakira. Ridivina yamaze imyaka 38 muri ubwo bubabare atabasha kweguka. Itangaje cyane ni uko yamaze imyaka 19 yose atunzwe n'isakramenti ry'Ukaristiya gusa, atarya atanwa. Ndetse bavuga ko yabonekerwaga muri icyo gihe cyose na Bikira Mariya, Yezu n'umumarayika murinzi we. Umunsi umwe Yezu yaramubwiye ati, "Hasigaye iminsi ibiri ngo uririre imbere Aleluya muri paradiso." Biba bityo nyuma y'iminsi ibiri ahita atabaruka ataha mu ijuru, ubwo hari umwaka w'1433. Nyuma y'urupfu rwe kandi byatangaje benshi kubona ukuntu mu maso ye habengeranaga. Mu mwaka w'1890 nibwo Ridivina yashyizwe mu rwego rw'abatagatifu na Papa Leo XIII, ari nabwo benshi batangiye kumwambaza. Nshuti z'Imana, bakunzi ba Radio Maria, uyu munsi natwe twiyambaza mutagatifu Ridivina, maze duture Nyagasani ububabare bwacu, duhongere ibyaha byacu n'iby'abandi benshi batabasha kwemera urukundo rwa Nyagasani. Ububabare bwacu ntibutubere impamvu yo gushidikanya ku rukundo n'impuhwe za Nyagasani,
ahubwo butubera impamvu yo kurushaho gutsinda Sekibi kugira ngo ubabare abone ko ntacyo budutwaye kuko butatubuza gukomeza kwiringira Nyagasani mu rukundo rutagira igaruriro rwa Nyagasani. Ikindi kandi bavandimwe shiti z'Imana, Redivina atubera urugero mu gukunda isakramenti y'Ukaristiya maze turyitabire kandi bidutunge iminsi yose, bidutungire ubuzima bwacu kandi tunabishishikarize na bagenzi bacu. Turangiriza aha twifuriza umunsi mwiza abitwa ba Redivina ba Maximine namwe shiti z'Imana kandi bana ba Maria mugire umunsi mwiza. Elipadi Valensi twagira Mungu ubifuriza ineza n'amahoro bikomoka ku Mana umubyeyi wacu. Umvaga ikiganiro mutagatifu twizihiza none ikiganiro mugezweho na Radio Maria Rwanda.